Mukomere cyane umukunzi wanyu makunku bisanzwe ndabaramukije kandi mbifuriza amahoro y'Imana mbifuriza gukomera ku rugamba no gucana ku maso tukava mu mikino kugira ngo tubanze tubohore ibituboha muri uru rugamba kugira ngo turwane dufite icyerekezo nk'uko tubyifuza muri uyu mwaka ntabwo ari umwaka wo gusinzira si umwaka wo kujya mu manjwe si umwaka wo kujya mu kubanguriya ngo yanguriya ntumukome oya kubera ko aho byagiye bipfira turi kugenda tubabona Kwa bisanzwe rero ndagira ngo uyu munsi tugane ikiganiro kivuga ku bwoko bushya bw'abacuruzi kibi bintu nakomeje kujya mbivuga nkabivuga abantu babyumve ariko ntaraduga ku ijambo reka mbanze mbasobanuye hari amafoto nashyize ku kiganiro cyatambutse ejo hirya y'ejo icyo kiganiro hari abantu narabwiye ngo munyereze amafoto hari amafoto rero nashyize kugira ngo mwebwe muze abo bantu uwo ni umukoro mbahaye ari amafoto n'aya abantu bavuzwe mu biganiro nagiye nkora ari amafoto ndagira ngo muyarebe amafoto ntaruzura nkeneye amafoto ageze nko kuri 10 na nk'ifoto y'umugabo bita mugasa ntabwo amafoto yenda yabona hari ubutumwa bwe umuntu yari yampaye ariko telefone iri biriho rwose imbaye kure ubwo butumwa nabubonye bwo bakoranye n'uburyo bahunze n'uburyo bateze indege bava Kongo bajya za Marabu yo ngiyo ibyo ngibyo ndabifite ariko kandi nkeneye amafoto kubura ko ibi bintu ntabwo tugomba kujya tubigira ibintu by'amabanga gusa ngo bigende birangiriraho umuntu tugomba kumwerekana batamuzi ibintu bikaba ari ibintu ushobora kujisifiye ibintu ushobora gusobanura ndabinyinze rero kwa ngo abafite amafoto muyampereze ubundi nimara gukusanya aya mafoto nzagenda mbashyiriye amazina ariko ariyo nabaye shyizeho nuko ngo mbereke muri ba bantu tuba tuvuga ni bande ubwo rero icyo ngicyo numva narankimutseho ikindi kintu nshaka kubibutsa nuko abantu bafite umusanzu wa SNLD FRN nkuko nabibabwiye hariho urubuga ruba rubuga nubwo mugomba gucisha amafaranga ndabinginze rwose abumva bafite ubwo bushake ruriya rubuga rwose murukoreshe ni SNLD FRN akadomo oraga so iyo link ndaza kuyandika kuyango wenda se abayishaka bajye bayivana aho ngaho biranyoroye kandi bikanyoroheza akazi hanyuma rero reka tuduge ku ijambo hari umugabo Benjamin muziko w'umugabo Benjamin twamuvuze hano kwa Mako twamuvuze mu kwezi kwa 12 tuvuga ko ari mu rugendo I Kigali kandi urugendo rutoroshye ko abari muri Mozambique mugomba kwitegura Nabashimira abantu bampaye makuru murabona ko ari makuru ari gutanga umusaruro hirya ejo habaye ibintu byo gusubiranamo ngo mugabo ngo muramubeshyira ngo ni imfura ibiki n'ibiki hari ubutumwa twasomye masa yatambutse anga kuri urubuga ubwo butumwa mwavumvise ko ndagije ikiwe ni faranga ndetse baragira bati no ku ifaranga ya guca igihanga mwamwumvise rero ku isi n'ijuru ikigano bakoreye ndagije ubwo yiyemereye ko FPL ni umunywanyi wa Somambike nuwa karena uyu munsi ndagije yivugiye byinshi cyane tudashobora kwirirwa tujya kwibaza ngo ibiki n'ibiki bya binda abantu bibeshya ku muntu umuntu akaba yakubwiye ko mutari kumugakomeza umwihambiraho byagiye hagaragara rero ndumva batakurikije icyo kiganiro bajye kukireba ikindi nuko abantu twakomeje kujya tubabwira ariko abantu bakavuna ibiti mu matwi umucuruzi nta kindi kintu mupfana n'umucuruzi umucuruzi areba ifaranga mbabwiza ukuri ko no muri ibi ngibi turimo muri urugamba turimo hariho ababifitemo
ibyago byanyu ni igishoro no mutahe w'abacuruzi ibi byose by'urugamba turimo ngo abantu bari gushaka uburyo bisubiza gakondo yabo ku ruhande rumwe bamwe ni igishoro kibahereza kwimukira ku zindi ngazi kibahereza kugera hariya bava ku ntambwe imwe bajya kwindi ku nyungu zabo ibyo ngibyo genda byemeza cyane kandi ko maze kubibona mba mu bintu byinshi cyane mba mu bintu binyemerera kumenya ngo ayo makuru niyo cyangwa siyo byo mbabwira rero no kuri makogewe ibyo mbabwira narabibonye impamvu nababwiye ngo mwitonde kubacuruza abaza barira bose ntabwo muri kumwe umucuruzi nta kindi kintu mupfana umucuruzi nta kindi kintu mupfana byo bintu byumve rero ko abacuruzi bo barakataje abacuruzi bari muri business zabo natwe tukaba turi mu bindi bintu bidafite 12 ngo turi mu rugamba tukabibeshyaho icyo kintu mucyumve kandi mukimenye icyo kintu mukigira cyanyu reka ndebe ibintu nshaka kuvugaho ku mucuruzi mucuruzi ntacyo abacuruzi ntacyo bibuka kitarimo ifaranga ibyo mubyumve umucuruzi nta kintu kimwe ashobora kwibuka nushobora kumubwira ngo kizito yarishwe nushobora kumubwira ngo biriya tuvuga bayidamanje barafunzwe nushobora kumubwira ngo karasira yarafunzwe nushobora kumubwira ikintu cyose kirimo ifaranga mwebwe impungenge mufite ku bacuruzi ntabwo arizo bafite ibyo mubyumva abacuruzi ku ifaranga izo mpungenge zanyu ngo abantu bapfuye reka da mwabonye mu kiganiro cyenda kurangira ubwo bamubazaga batese uriya revokato wapfuye yavuze ati ibyo bintu rwose ntunyinjire mu buzima byo ntacyo bimubwiye ntumwibutse ibyo ngibyo ko iyo ni dosiye ni misiyo ye hanyuma nk'ibyo ngibyo ngo abanyarwanda barapfira hanze abanyarwanda barahigwa mu gihugu baraya ibyo ntubabwire bereka ifaranga abacuruzi rero nta na kimwe bashobora gukora kitarimo ifaranga ibyo mu byumva iyo umuntu amaze kwimika ifaranga ubwo nuko ku mucuruzi nubwo ashobora nubwo abantu bose bapfa bagashira hagasigara amafaranga nuko ubwonko bw'abacuruzi bubabwira ibyo bintu rero ndagira ngo mubimenye kandi mu byande mwibeshyeho ko musangiye urugamba ntacyo musangiye ntacyo mufatanije ntacyo mubanze mubarebe mubitegereze aha rero hari umutego ukomeye cyane kandi watezwe muri opozisiyo nagiye kure umugabo ati ahubwo abantu ntibatahe bantu nibataye mwitonde umugabo yagiye hari umutego ukomeye cyane aragenda tuka mukuru we aramusiba avuga ko yayobye noneho mukuru wasigaye muri opposition harimo umutego mwitonde mukuru ashobora kuba asigaye ku kazi cyangwa se akaba ari uwundi mutego wundi bari kumwe na mukuru we bagomba kwitonda ahangaha uburyo bwo guharura inzira uburyo umuntu aharura inzira urahigwa nawe wumva ko bakwigaritse none nawe rero karibu akinjira aho yinjira kugira ngo akore akazi mwitonde rero bari abantu nk'uko nabasomeye ibaruwa mu gitondo nuko icyabo ni ifaranga abacuruzi ni ifaranga umuntu bamubaje nk'ibibazo 5% ikintu cyose akaba atigenda umucuruzi ntabwo ko oya ntumubaze mu bahutu ntumubaze mu batutsi we ubwoko bwe ni umucuruzi umubaze ifaranga gusa ibyo bindi tuvuga ngo yatashye ngo yagiye gute oya ibyo mubimenye ko ubwoko bwe n'umucuruzi byanze bikunze rero abameze nkawe abo ngabo mubitondere kandi mukomeze kunyereza amazina icyo nashaka kubamenyesha gusa nuko ibyo twavuze ni impamo babandi bavuga ngo ni inyangamugayo ngo ni imfura ibyo mubyibagirwe umugabo yabibwiye uwo ari we yabibwiye neza adashidikanya abamwibeshyaga ngo yafashaga abantu ya iyo matiku ntawe yigeze ajyamo yabyivugiye rwose ndumva tutagiye kure ngo dukomeze duta umwanya kuri iki kintu narinje kusoza kuri iyi ngingo y'umugabo twavuzeho bumve ko rero ibyo tuvuga kandi bavuga ko ari amatiku ntabwo ari amatiku tuba dufite aho twavanye amakuru murakoze rero musigarane n'aka karirimbo k'uyu mugabo usigara amahoro kamuzehe nkunizo Francois ubwo ahasigaye tuzabonana nkuko abivuga tuzabonana uwo dutangi tutanganye igihe nikigera tuzabonana
nshaka kukubona imvaye magana ikikubabaza usigara amahoro dutanye tutanganye wenda tuzabonana Yeah.